Gesini nijoro kandi sink'imogi kirazira kumbona wapeke. Never compare me n'utunyamaswa duto no kubita ijanja. Who says I am done? Bro, this is my time. Dore nize kata zo kureshya umufana. I'm an icon, sindi loco, sintege kujya down, mpora n'isoko. Small cycle, indindi byaha. Family first, that's what I die for. Sini homa, nshakiriganya aho hantu mwana wanjye. Muyaga Ngiye kujya nandika indirimbo, ngiye kujya nshyiraho na lyrics kugira ngo mubyumve neza mutabyitiranye. Hanyuma unambwira umuntu na dedicating indirimbo ni nje. indirimbo ni wowe. Ndabikunda cyane rero. Sana iyo abantu ari benshi ari abafana nabo bakandirimba. Ibyiza n'urukundo kandi kurunyereka ndabiryohewe cyane. Icyo kintu mbonye ni igiki Melody? Igikombe ni igikombe. Igikombe gute? Ntabwo ariko uratwibye nta kintu tubonye. Nta kintu tubonye. Anyway, mbere yuko uraza kukimbwiraho nyuma icyo gikombe reka ngufatiranye reka nkubite mbangura. Melody wasohoye indirimbo Munyakazi aya masaha iri gukabakaba miliyoni mu minsi itageze ku 10. Ariko ifite ingoma neza neza cyane. Melody muri iyi ndirimbo nyumva harimo amagambo akakaye. Harimo amagambo akakaye ariko agomba kumvwa n'umunyabwenge. Nsigaye ngira content bita ibyahishwe abanyabwenge byahishuriwe abaswa. Nkatwe Okay. Ubwo ukurikije amagambo uvuze. yego. Ibi ngibi byo bizumbwa n'abaki. Ibihe? Ibyo ngibyo nyine uvuze biri muri iyo ndirimbo. Ibyahishwe abanyabwenge bigahishurirwa abaswa. Ubwo bizumbwa n'abahe muri abo babiri? Iyi ndirimbo izumbwa n'abahe? Iyi ndirimbo icyo nshatse kuvuga wabonye bita Teta Nice ati Bruce Melody I love you. Kubita impano yita I love you. So ahangaha dufite ibyo mvuze ngo ibyahishwe abanyabwenge byahishuriwe abaswa bishaka kugira ngo ni ibintu birimo kuzimiza birimo amagambo aremera ariko yabwiwe abanyabwenge. Urabona wewe iburayirwa hatembera Amerika urayizunguruka. Urabona ko kundi bohereza mail box bakohereza ikintu kuri email. To hari yafata package rero nkavuga ko ahangaha hari ibintu mukora ipackage yakaba ijya kuri email. Kuri mail y'umunyabwenge ikayo bikajya kuri email y'umuswa. So bikavuga ngo ibyahishwe abanyabwenge bigahishurirwa abaswa. So uyu muswa rero abagomba kudelivaringa ya package ikajya kuri address ikwiye. So mwakoze iyi ndirimbo warayidelivarinze ariko ijya kuri wrong address. Ijya kwa Godfather. Ariyo mpamvu itugezeho ntabwo twabaje gusobanukirwa. Ariyo mpamvu navuze nti ubwo ngubonye mu magambo make. Indirimbo ivuga kuri nje. Vuga kuri wowe. Ivuga kuri nje rwose n'ibinyerekeyeho gusa. Oya. Ntabwo ariko okay. Niwe nyiri kwisobanurwa niko tubyumva. Oya mu rugero rw'ijambo ririmo nkubwira aho rihuriye nanjye. Umva. Golden talent. Ikiyaga guseba none byarabaye ngo ntabyo wankangisha. Wayase kandi wasebye iki? Niki se nasebye? Wasebye he? Niki nasebye singe nuko motions wenda dahari. Narahaye kiraka cyo kuzandadera umwenda w'urubuga. Wa undi yambaye? Oya urugwerwo ntago narubasha. Fata rurarubwa motion yambaye nibwo nemera ko wemeye. Uwe yashakaga oyange uri mu nadodesha urwe. Udodesha urugukwiriye urukubereye. Navuga urwanjye na story yanjye n'ibyanjye tunavugaga. So muri iyi ndirimbo no kuvuga ngo warivuze umva hano buretse gato. Nukuvuga ngo nta gufana Murera cyangwa ibikona. Ibi bisobanuye iki? Murera ninde ibikona ni? Ntago ndi umukunzi wa football mu yandi magambo. Mu yandi magambo uragarutse ariko Godfather narumiwe. Mu yandi magambo uti ninde usinda kanahembwa? Ati ntabwo ni homa.
have Munyakazi ko tuzi ko Melody ko tuzi ko especially muri industry kugira ngo ubashe gutera intambwe ari uko ukorana n'abandi ko bisaba kwihoma uzabasha gukora gututihoma Melody jewe sindi ubujeni urumva sindi kore sindi superadara ibyo nibyo bikora akazi ko guhoma je ntago nihoma yego ntago wihoma ako kazi siko nkora ahubwo nkorana n'abandi kandi inshuro nyinshi iyo bijemo kwihoma naho biba bigiye kuba ubushuti bukazarangira umuntu wiyise inshuti ari ukugiriye nabi I prefer gukorana n'abantu ni nacyo kigorana n'abantu tubana kubana njye mba ni professional nyine mba mu kazi uba mu kazi njye ntago Godfather sinaguhamagara ngo nkubaze ngo wariye cyokora utari ukamamagara naguha ibiryo ariko uretse gato urambwiye ngo Melody urambwiye ngo uzi team yanjye ukuntu ingana irimo abantu bashobora kuba bagera nko kuri 50 bagiye hamwe bose nyine ntabwo bakenererwa rimwe ariko bose tubashyize hamwe ibaze guhera ku murongo mpamagara abantu 50 mu gitondo babaza ngo warihe ntabwo bishoboka ibyo ngibyo bibazwa n'abakunzi babo ariko ntabwo niyo utamubaza mu yandi magambo ko ibyo navugaga haruguru rero turakorana dukorana neza sinjya mbambura aho mbashije kubasapotinga ndabasapotinga kandi ndabashimira ku ngufu zabo usibye ko nabo ntawe ujya mbaza ko nariye ntawe kubaza ko wari ariko muri management mu byo bashinzwe nabyo birimo bagomba kumenya ubuzima bwa buri munsi bakwiye kubimenya n'ingihe babibabwiye kuko ubabaye niba ubanda urugi ku buryo batamenya niba wariye none watanga umusaruro gute batamenya niba wariye none se ndi robo ndabahamagara nkababwira nti ubwo sinariye nyine wenda mbaye ngize icyo kibazo ni ukuvuga ngo ibintu byose bihabwa umurongo ukora ibi ukwiye kuba uri mu mwanya urimo mu gihe gikwiye kugira ngo uderivaringe ibyo twaguhereye akazi ubushuti ni ibindi biza gake gake ukazagera igihe mukaba inshuti n'umuntu akaba aribwo nyine wenda mugera ku rwego rwo kubana cyane mugatindana sasa iyo umuntu muri industry ikibazo gihari iyo umuntu mwimye amakuru yawe arakwanga iyo umuntu atamenya ibintu urimo ubu nyine hari ukuntu niba ari mu Rwanda gusa simbizi hari ukuntu abantu bababazwa no kuba batamenya ibintu biri kuba mu buzima bwawe ni ukuvuga ngo mwese mukubamo nka Meddy oya njye ntabwo nabaho nka Meddy icya mbere arakijijwe njye sinakishushanya watubeshya indirimbo na Meddy iyo ndirimbo izasohoka mu kihe kinyejana urumva uzategereza igihe Meddy azabonekera kuko nanjye niwe ntegereje ariko indirimbo yararikodinzwe ego njye narangiye gukora ibyanjye nawe nanjye niwe ntegereje aha twari tukiri kuri iyi ndirimbo ya Munyakazi iyi ndirimbo ya Munyakazi abantu bakomeje kuyumva bati uyu musore hari ukuntu ari kubaga nta kinya ariko akareba mugenzi we cyangwa akatunga urutoki ahantu hamwe ntashaka kujya akagenda yagakubitayo inkonjo akamukubita agakoni kunda ibi bintu iyi ndirimbo ntabwo yaba ari agasomborotso mushaka kuzura kabuze oya sinjya nzura ubu se ko manager yaguye nigeze mbivuga manager kandi ntiyaguye se manager uvuga ni uwuhe sorry nari ntaniye uravuga manager w'ibihe byo ko Munyakazi uretse gato reka mve hano utarantanisha reka no before you kugenda aya masaha ukiri aha ngaha ndashaka kubaza akantu ushaka kubaza ntabwo nigeze nkunda biriya bintu byo uriya muntu afite urugwiro kabisa afite urugwiro ejo bundi Melody ejo bundi uri kumwe na mugiye muri nani press conference vraiment mwari mwiteguye no navuze ngo mwari mwambaye imyambarire yanyu ikomeje gukemangwa y'ibyamamare imyambarire yanyu ikomeje kuba idashimishije ntabwo ni nk'umupaka wa Gatuna binengwa n'abakunzi banyu kuko nitwe muhereza ibikorwa byanyu tuba tugomba no kuvuga tubashaka kumenya cyangwa n'undi binenga ndakubwira ibyo tuba twabwiwe n'abantu
njyewe kubera ko ntiyambika abanyambika nibazana virizoline na popirine n'ibyo nzambara urumva uyu ariko urumva Melody mundeba mu nkunde nambara neza niko bimeze ntabwo wambara neza iki ngiri nkubwira ibya na comprenizage reka kubikwepa kuko niba bakubwira ngo mu by'ukuri ntabwo nuko ngo niba wari uhuye na wagiye mu guhura na Debeni uretse nkubaze musanze mureba nabi ntabwo abantu barenga amamiliyoni bashobora kureba nabi nk'ubu niko tumenye ko wambikwa indera abasazi bose bariyo ntibagiyeho babyemera kandi ni benshi uravuze kuba abantu ari benshi ntibibagira ko bavuze ukuri njyewe nambara neza mubirebe mubikunde munyemere mujye mundeba mu nkunde nambara neza Debeni nk'umuntu umaze igihe kirekire muri Amerika yaragufasha koresha style yo mu president bita Trump aragufata aragushikanuza ko arakunyeganyeza ngo yumve niba bya bindi byo kumukubita ko nikunde ejo bizakunda arakunyeganyeza hariya mu kugushikanura wumvisha umeze ute muri wowe mu mubiri wawe natekereje ko ari ibintu byabaye ntiyamano ya ntare na mubi nibo bakwiye kuba bakora biriya urashaka Debeni yagushuje kibouncer ntabwo nkunda njya abantu kabisa bankorakora ntabyo nkunda especially abagabo narababwiye ko njyewe nikundira abantu tudahuje igitsina sinkunda abantu b'abagabo bankoraho cyane kabisa biriya bintu byo kugufata akagushikanuza akagukurura wabonye bitari perfect ntabwo byakunyuze urumva icyabanje kunshanga yego ariko nawe mazina ubwo yaracanganye ayahe ni gute ingwe irindwa n'intare ni gute bayi mwana bayi ndagiye no ndacyafite ibibazo biri imbere ndacyafite ibibazo biri ko byarabo umva ngo ni gute ingwe irindwa n'intare okay reka turenga aho ngaho tugende ejo bundi ngiye kubaza ikibazo kiri ntuza sinzi niba kiri butari buze kukubangamira twabonye umwe mu bagabo bakunda umuziki ariko b'abanyapolitike afata album yawe avuga ko mu by'ukuri nizo ndirimbo zituma aryama agasinzira no kurusha umuri ruhande uyo ni nyakubahwa minisita w'ububanyi n'amahanga Bwana Nduhungirehe ndamwemera byadandi uravuze utararangiza ikibazo yego rero byari bigoye ko tubona abantu b'abayobozi bagaragaza nyine uko bakiriye nyine ibihangano by'abahanzi sometimes bakanigira nko batabizi niba babyumva akagusuriza nk'inyuma y'urugi ariko kara kajeste keza iriya ni raporo ya Spotify yo kugaragaza imiziki umuntu yumvise cyangwa Apple Music ntabwo nibuka neza kugaragaza imiziki umuntu yumvise muri uwo mwaka nari umuhanzi wa mbere yumvishe rero biriya biryoshye naho ibyakurikiyeho byo ni ibisanzwe none se abantu bagira abafanerega gusa icyo nabonye cyo nuko imiziki yanjye minisitiri yumvishe kandi nyakubahwa minisitiri yumvishe ndamushimiye azaze no muri konseri tumuririmbire tubiririmbe live okay ubwo ntabwo nza gusubiramo ntabwo nza gukomeza kuri icyo kibazo ubona kiretse ko uragishubije usubiza n'ibyo ntabashije ariko ni kwa byifuje reka mbireke reka mveyo Melody mu minsi yashize mu ma interview wakoraga wasabye bato uravuga ati ndifuza guhura na Debeni ahantu mu gitaramo ntabwo rigeze nyisaba ahubwo numvise babivuga byasabye na manager utubwiye wazimye ntabwo yazimye yaraguye byavuzwe na manager waguye kuvuga nukuye nukwitura hasi yarambonye takubita ifukamiza imbere ndavuga ni ulala kugwa by accident cyangwa yaguye maze ikibazo wimbaza iby'urukiko manje ntago bundi ntabwo nsobanukiye ibintu byo kugwa cyane okay yaguye nkuko rakinze Imana yaguye imbere ya Debeni akimubona agarutse mu Rwanda akikubona cyangwa yaguye by accident yaguye nk'ishuka yaguye nka tapfuye Jesus muyoboke that goes to you so ejo bundi ndabona yarababaye kabisa yabajwe n'iki uri mu zabukuru ukagusha amavi ibaza ariko ubundi iyo ukuze ubwira ko ukuze utangira kwinanura bikaguduka wakitsamura ukarekura no hepfo utangira kumva ko umuntu yajegeye iyo ruri mu myaka nk'iyi
ingingo ugomba kwirinda ugatwara neza harimo na articulation nyine aho amagufwa ahurira. Rero ntago ndi kumuvugiraho, ubutaha ababishinzwe bagiye bareba ukuntu ahantu twari turi niho hamugushije. Uravuze ngo ntabwo ya ntare yakaba yarinda igisamago, yakaba yarinda Muyoboke, sorry manager, igisamago kikimenya. Nkunze ukuntu bitondetse ariko sinjye bivuze. Yego niko nukuvuga ngo igisamago niba kidashobora kugenda cyonyine kigashaka intare kirinda n'urushishi rwa Gikanga. Igisamago barinda koko. Melody, kubera iki ko mu bahanzi bose dufite Gapfizi, kuki nta zina wiyise rifite aho rihuriye n'inyamaswa z'inkazi? Nuko ndi nyama, ndi omnivore, ndi umuntu. Yego. Ndi nyama rero ntabwo nakita amatungo. Indirimbo Indabyo zanjye waba wayirebye y'umuhanzi bita The Ben? Ntayo nageze ndeba ko ngiye izanjye ndazifite. Urebizaho ntabwo yigeze ureba indirimbo ya The Ben? Kanjye nta nizo nsaba zirahari ndazifite. Ibivugwa ko ndatekereza ufite mukanya usobanuriye ko ufite team irimo abantu 50 cyangwa barenga. Ndatekereza ko muri abantu 50 bagitegereje no kureba ibikuvugwaho, hari abashinzwe media bareba ibikuvugwaho kugeza aya masaha. Media yose, Twitter, Instagram, imbuga nkoranyambaga zose ziri ku ndirimbo, ziri ku ndirimbo bivuga ko yakuririmbweho cyangwa bari kuvuga cyane. Uravuga ngo aya masaha mu matwi y'abantu benshi cyane aho bivuga ko indirimbo yasohotse ari wowe bavugaga. Umva rero Beretse gutandukanyiriza ibintu. Yego. Ntabwo ko nakoze indirimbo nivuga. Yego. Tekereza ko indirimbo nivuga undi nawe agasohora indamvuga. Ibyo birahagije kugira ngo mubone aho nerekeza nuko bigenda. Niba numvishe neza udahari ntabwo baririmba. Ahubwo ibaze ko niyo nkoza amadrede bambara wig ya dread. Oya ntabwo interview irarangiye. Twitagiki ndapfuye. Twitagiki ejo bundi tariki ya mbere abakunzi bawe bitege iki? Bundi ni witegereza neza ku cyitwa playlist kuri kwanza mwitege iki? Muzatega amamodoka, batega moto muzitege, mugura inkweto nziza umuntu ashobora kubyiniramo nizibanduke, ubundi muze mbereke ikintu cyitwa imiziki. Ibivuga ko aribwo bambere bagiye kugushyiraho akadomo ugatera ibipfukamizo nk'ibyo manager yateye ejo bundi agwa. Abwo babiteye bakaguha ikosora. Oya ntabwo bishoboka. Icya kabiri nje nta nubwo mpamya ko nashyira akadomo kuri Ben. Yego. Kubera ko music art ni Imana itanga. Kandi n'umuhanzi mwiza tu aririmba neza, ntabwo ngiye nshobora kurangiza career ye, ntabwo byashoboka. Gusa nanone kubera ko twese twahawe umugisha tugahabwa impano, nkaba mbona iyanjye narayikoresheje cyane kurushiye. Of course kubera ko wicunge neza reka. Ubu birebere no mu album, birebere no mu byasohotse, urebe mu bitaramo twakoze, urebe mu nzira zose no bikombe twatwaye. Uzabona urwego rw'imiziki nakoze uko iremera isuku ingana nuza muri kiriya gitaramo. Melody, ntiwatinye kuvugira imbere mu maso ya The Ben n'isi yose ko ari we muhanzi wa mbere? Urega ndi umuntu, ariko se uzamenya ryari ko twahawe iby'isi ngo tubiyobore? Ugize ngo iki? Hallelujah. Uravuze ngo ibyo bintu wakoresheje amagambo muri conference, twizere ko ejo bundi mu bikorwa uzabishyira